Reka nongere ngusuze hano ukurikiye Techinika, nizere ko umeze neza cyane. Turacyari kukwigisha kuri JavaScript, tumaze kwiga ibintu byinshi, turacyari kuri functions. Uyu munsi tugiye kureba uburyo function ishobora gukora nka object, kubera ko ubusanzwe function ni object ishobora kuba called cyangwa se ushobora guhamagara nk'uko duhamagara functions muri isi. So icyo ngiye kwereka uyu munsi ni uburyo dushobora kujya zimwe muri properties dukoresha kuri functions, noneho zikaba zitagira ingaruka ku buryo function ikora, ariko zikaba ari ingenzi zishobora kugufasha mu bindi bintu ushobora gukora kuri function. So property ya mbere tugiye kureba ni yitwa name. Iyi property yitwa name ikaba igufasha kureba izina rya function. Let function, let tuyite sum, ni gutanga urugero cyane, dukore hello function izajya iteranya imibare ibiri a na b. Noneho iyi function iraza kuritaninga a duteranyijeho b. Noneho iyi function yitwa sum, turifuza kureba izina ryayo. Dushaka kubikora byoroshye dufashe console log, noneho tugashyira kuri output sum.name. Urabizi ko ariko tubasha kubona properties zigize object. Function nayo ni object ishobora kuba callable cyangwa se dushobora guhamagara, bazita callable objects. Nidufungura iyi file ubwo turavuga node func object, niko iyi file yitwa, turatubona sum kubera ko niko iriya function yitwa. Turamutse tuyihindukiye izina tukayita teranya, nituza kureba hano tubona ko sum is not defined, kuyihamagara ku izina ryayo. Nituza kuyihamagara hano tubona iyi name iraza kuduhereza izina ryayo n'ubundi. Turamutse tuje tukaza hano kuri length nayo iguhereza ingano ya properties ufite muri iyo function. Kuvuga ngo ubu ngubu dufite properties ebyiri, params ebyiri. Nidukoresha length, iyi property ya length iraza kuduhereza ingano y'izo properties dufite, urabona ko ni kabiri. Turamutse dushyizeho izindi tugashyiraho n, tugashyiraho n'ama, zose iraza kuzibara iziduhebone ko ari properties enye. Ikoreshejeho length kuri function iguhereza umubare wa params ifite. Noneho kuri function nk'uko ari object nk'izindi, ishobora gushyiraho n'izindi properties cyangwa se izindi methods zitari ziriya zisanzwe. Function ishobora gushyiraho method izajya ibara inshuro function yakoreshejwe. Noneho tukaba twareba nk'iyi function ya katurere, nk'iyi function ya teranya. Noneho buri uko tuzajya tuyihamagara tukazajya duhita tuvuga ngo teranya dot counter. Iyi ni property nshyashya dukoze yitwa counter cyangwa se inshuro, reka tuyite inshuro mu Kinyarwanda. Noneho tuze kugenda duteranyaho rimwe. Buri uko function tuyihamagaye tuzajya duteranyaho rimwe. So ni gutya tubigenza, ndizera ko nabibabwiye. So nituza kureba hano kuri output tukaza kureba console log teranya dot counter, biraza kutwereka inshuro function twayihamagaye. Nitureba hano arimo undefined, twaba turi guhamagara counter kandi twayise inshuro, niyo mpamvu twaba turi kubona undefined. Nituramuka tugiye kuyifungura noneho tubona not a number, kubera ko itatangiriye kuri 0. Noneho reka tubanze tuyihereze teranya dot draw reba ingana na 0 bwa mbere. Noneho buri gihe uko duhamagaye iyi function tuzajya twongera rimwe kuri iyi 0. Nitufungura cannot access it before initialization, reka tuyishyire hano munsi mbere ko tuyihamagara. Noneho tumaze kubikora kuri, urabona ko ubu ngubu dufite rimwe, bivuze ko iriya function ihamagawe rimwe. Turamutse dukopiye tukayihamagara inshuro ebyiri, 6 kabiri, nituyihamagara ubu ngubu tubona ko inshuro zibaye ebyiri. Nakuvuga ngo icyo nashaka kubereka ni uko kuri function zindi zisanzwe birashoboka ko washyiraho methods
cyangwa se properties zawe zindi ushaka bitewe n'icyo ushaka kuza gukora. Nk'ingi inshuro idufasha kubara inshuro function twayihamagaye. Ikindi kintu nifuza kubereka kuri function, naberetse function expression ko dukora function dukoresheje variables. Dushaka kuyita izina, reka tuyite b, noneho tuyite function, ntituyite izina nuko twabigenzaga turi gukora function expression. Noneho twarangiza tukaba twayikora gutya, tukaba twavuga tuti console.log dushyiremo nk'izina ry'umuntu, name, noneho tukaba twavuga ngo name tuza kwishyira kuri output. Noneho iyi ngiyi ikaba ari function expression iraza kurangwa n'iyi b. Uburyo niduhamagara b, iyi function iraza guhita ijya kuri output. Tuza kuyihereza izina tuyite Kigali, noneho Kigali tuyibone kuri output. Iyi ni function expression yakira parameter irimo izina rya Kigali, noneho igahita ishyira kuri output. Noneho dushobora kugira ikindi dukora, tukaba twavuga tuti turareba niba if dufite iryo zina ririmo ritarimo ubusa. Noneho tuzi ko ari ryo umuntu ashobora guhamagara function akabereka gushyiramo iyi parameter. Tuzi ati iryo zina niriba ririmo, turaza gukora biriya dukoze, noneho dushyiremo console.log na name. Ariko mu gihe iryo zina riraba ritarimo, dukeneye kuza guhamagara iyi function, tugomba kuyihamagara noneho tukayihereza iryo zina. So icyo turi buze gukora, turahita dukoresha b, noneho ngo tuhite tuyihereza noneho izina, dushyiremo ubusa kubera ko iryo zina ntabwo ryatanzwe n'uwagomba kuritanga, ariko twebwe turi gukora mu gihe iryo zina ritatanzwe ibyo tuzadukora. Murabona ko hano nabwo ni function iraza ko iri kwihamagara, tugahita tuyihereza ubusa, kaza kuri hano kuri name. So murabyibuka turi kwiga kuri recursion. Ubu ngubu Kigali twayitanze, reka tuyikuremo noneho turebe, ahita ubona ko hazamo ubusa aho kuzamo Kigali. Noneho hashobora kuzaza igihe iyi function ishobora kuba yashyirwa kuri indi zina, tukavuga tuti ndetse, noneho c kuri iyi nshuro ariyo ingana na b. Noneho hano aho guhamagara b tukaba twahamagara c. Hano niyo c reka tuyihamagare nta kintu dushyizemo, tuyifungura, yaza guhita ubona ko c is not a function. Ntabwo tugomba guhita tuyihamagara hano, turayisayiningaho gusa. Noneho tuyifungura, rero tubona ko hazamo ubusa. Urabona ko twafashe iyi function b tuyishyira muri c. Dushobora kuvuga ko iyi function b tutayikeneye, tukaba twayinganyisha na naka. Nuba ko iyi function b ntabwo igikeneye gukoreshwa, hano kuri iyi nshuro dukeneye gukoresha c. Nitujya kuyifungura hano, muratwereka ko b itari function kubera ko hano twakoreshejemo b kandi b ntabwo tukiri kuyikoresha. So ahangaha urabona ko bihita biba ikibazo iyo wafashe iyi function twakoze ukayishyira ku yindi variable, noneho ukaba ugikeneye gukoresha handi wayihamagayemo imbere kubera ko iyi b ntabwo kiri gukora ubu ngubu, yasimbuwe na c. Icyo wakora hano, nubwo iyi function expression ubundi idahabwa izina, ushobora kuyiha izina, iri zina rizajya rikoreshwa mu kuyihamagaramo hano imbere yonyine. Noneho iryo zina twaryita nka turyite var. Noneho iyi var akaba ari izajya ikoreshwa mu guhamagara iyi function. Noneho tukaba twayisimbuza hano tukayigira var, noneho ikaba ariyo iza gusimbura aho twari twashyize b. Nituza kuyifungura noneho hano, urabona ko noneho birakunda, ubusa burahita bugaruka. Impamvu bikunze nuko iyi var ishobora gusimbura iyi b uri kuyikoreshamo hano mo imbere, ariko ntabwo wakoresha var uri guhamagara iriya function. N'ikimenyetso turamutse dukoresheje var gutya tukayihamagara, ntabwo biri buze gukunda kubera ko var ntabwo iri defined, ahubwo yo ni izina twakoresheje turi guha iyi function expression izina
ishobora gukoreshwa yo ubwayo yireferaho, ntabwo ari izina rishobora gukoreshwa mu guhamagara function. So nakangaka kandi nagira ngo mbereke uburyo ushobora guhereza function expression izina rikaba ryagufasha mu kuba yakwihamagara yo ubwayo yireferensinga aho utari gukoresha iri zina rya function ubwayo. Noneho ikindi naberetse nuko izi function zisanzwe kubera ko nazo ari object, ushobora kuziha custom properties cyangwa se methods, ukaba wareba length ya parameters zayo cyangwa se parameters zayo ni zingahe, ndetse ukaba wanareba n'izina rya function wifashishije izi properties zindi zikoreshwa kuri function nka name, length n'izindi ushobora gushyiraho uko ubishaka.